iyo tu uri mu mwiherero tuganira birumvikana bumva abantu benshi ndetse bumva vision yariyo ndetse iyo basobanura kuyobora nabyo wumva babyumva neza ndetse niyo bigeze kuri management ariho ndi butindeho gato nabyo wumva babyumva ariko byagera mu bikorwa hakaba ikindi iyo bigeze muri management iyo bigeze muri ya mikorere iyo bigeze muri detail iyo bigeze mu mikoranire iyo bigeze aho abantu bakorana kugira ngo dukomeze tujye muri ya nzira aho rero niho havuka ikibazo havuka ikibazo ku buryo wibaza noneho utari kose abantu ko vision yumvikana tuyisangiye banayumva n'ukuntu tuyivuga n'iki ukuntu tuyisobanura uko byumvikana ndetse havuzwe leadership havuzwe ubuyobozi ko babyumva nabyo ko ndetse babyishimiye kuba n'abayobozi kuki bigera mu bikorwa reka nongereho n'ikindi niyo bigeze kuri commitment ubushake ubwitange nabyo ndabibona mbona nabyo ari byinshi nabyo birahari mu bantu ariko reka tujye mu bikorwa nyabyo rero sinzi niba ibyo mbona namwe mubibona ubwo nyine nicyo dushinzwe turaza kubiganira iyo bigeze mu bikorwa kugira ngo abantu bashinzwe imirimo runaka bari no mu cyumba kimwe bisubiraho nabyo ibi kandi icyo nahereyeho mvuga nabisubiraho ko mu myaka 15 twavuze twagiye tuvuga nabyo twagiye tubisubiramo nta na rimwe twigize tudasubiramo ibyo ndiho mvuga by'imikoranire byo kuzuzanya yakabaye 15 twite 15 byose bisubirwamo buri mwaka ndetse no hagati aho mu mwaka bisubirwamo kenshi noneho nshaka ko dusuzuma ikibazo ni iki nibaza mpora nibaza jye niyo ngiye kugaruka hano ndibaza ariko icyo ntumvise cyangwa ntumva ni iki abandi babumva ariko nkibwira ko nyine mugomba kuba mubyumva niyo mpamvu mbibabaza kudakorana kandi mushinzwe gukora buriya wabishyira ku rundi ku bundi buryo bwumvikana ukundi abantu bari ku rugamba
Yewa nubari kurugamba rumwe. Ingabo, zimwe. Ingabo zimwe. Zarwana urugamba gute. Zitari hamwe. Mu bikorwa. Buri umwe yikorera uko ashatse atumva ko mugenzi we wundi afite uruhare n'undi nawe afite uruhare mu kuzuzanya kugira ngo barwane urugamba rumwe. Dufite ingabo hano. Abantu ijana ibyo bita kampani iri ku rugamba. Abo bantu ijana batuzanyije ibikorwa urwo rugamba barurwana bate. Abantu ijana gusa. Bagiye ku rugamba ariko buri umwe arikorera ibyo yishakiye. Umwe arasigara inyuma yikorera ibyo ashatse, undi arajya iruhande akora ibyo ashatse ariko umwanzi ikibazo bahangana nacyo kibari imbere. Ubwo urwo rugamba barugeza barurwana bate. Mwe mwumva vision twihaye twemera tuvuga dukorera twayuzuza dute twayigeraho dute abantu badakorana ku rugamba rumwe byashoboka gute? Nabisubiramo. Ba minisitiri babiri, umwe ni minisita runaka undi ni minisita of state, bashinzwe infrastructure, bashinzwe agriculture, bashinzwe bari mu same building, bafite abo bayoboye bakorana nabo kuzuza inshingano bafite muri iyo department. Iyo badakoranye, iyo batavuganye, iyo batuzuzanya, iyo ntawe ugira icyo abaza undi, iyo ntawe ugira icyo ahakanya undi cyangwa yemeranyaho nawe ku buryo bivamo kumvikana icyo bakora, ubwo ibyo amaherezo bikorwa gute? Ndabaza ibibazo biri basic, quite basic. Nta buhanga bundi bishaka, ibintu biri basic, ibintu by'ibanze bitangirirwaho. Ariko se noneho kutabikora byo bivuze iki? Kutavugana, kutajya impaka, mugira icyo mugeraho, kutuzuzanya mufite inshingano mufite, byo kutabikora noneho nimumbwire ngo bivamo iki, bivuze iki? Nicyo tuba dushaka, nacyo umuntu acyumve. Nabwo ntabwo ari bwo bwa mbere umuntu ababwira ngo